yamubwiye ati ngo ukira agakobwa igipusha umwoyo. Urakoze cyane CEO, iyo ndirimbo baramubwiye bati cinkoni zamba uyikureho, ariko CEO yaravuze ati ariko murabyibuka uyu muvandimwe bange akaro kari kagifuti dore gatagiye kunyanduranyaho nako nagatinganye. Iyo rero playing the wrong person nuko bigenda ibikubaho nyine babibona. So yewe ndongera bagaragazeko. Yes, murakoze cyane abantu bari kuri Instagram, mukomeza kugenda mushyira kuri iyo Momo account. Nababwiye ngo uyu munsi ndaza kuza kubashimira kugeza n'ubwo ndira. Mfite ubukene bwinshi cyane. Ako kanya deja. Abantu bari kuri YouTube, n'abantu bari kuri YouTube, iyo nimero ipininze aho ngaho, iyo nimero mushyiraho kuri Momo, amazina muraza kuyasangaho. Ni usanga atari abanyarwanda, ni amazina yo muri Angola, murabyihanganira. So abantu badamu muri kuri TikTok ndababwira nti iyo goal iriho tuyikubita tuyikuramo kugira ngo gahunda zikomeze neza kandi ibintu bibe bigenda biri bombastic. Akana kanya banshishamo just kugira ngo tugende tuganira tunaziranye, ariko none ka goal tugakandaho. So mwese mugende mukandakanda kuri iyo goal kugira ngo ibintu bigende neza, bigende biba bombastic. Bombo kratinade. Yago no kuna ngo kaboom fire. Ariko nawe ngore kuyigisasu bombo kratinade. Abonye muri no minsi nasiga afite agasilenge ka technology zino ni za technology. Narabonye ko ibintu rwose ari aba bana bajya bababyira ntago bajya bumva ujye kubita inyundo hasi ubundi. Ngiye kongera kwidarapo bundi bushya, niba bari tayari gukandaho, abari tayari gukanda kuri iyo goal twagiye ni technology gusa. Yes guys, giyo goal yacu mukandeho. Nababwiye ngo ubu ngubu inkuru zirimo ziragenda ziza ari nyinshi cyane. Umwana yakinnye umukino, umwana yakinnye umukino udakinwa. Icyo ukuramo iyo wakinnye umukino udakinwa, icyo ukuramo urakizi, ukuramo ibintu bikomeye cyane. Ako kanya deja nuruca abana uko bigenda. Iyo wakinnye umukino udakinwa urababara cyane. Technology ya mugani. Ese wa mukobwa ko numvise ngiyo mbabaje mubabaza cyane. Ese wa mukobwa ko numvise muvuga ngo ntiyabyaye kandi ntawabona abana namubaza. Urakibonye uri kukireba? Barakinyoherereje. Umwavuga ngo ntabwo ngo yabyaye kandi ntawabona abana namubaza. Ndetse naguru kubona ariko zamura akajipo gahita ubona kuntu kankana ni gatoya karakano ntago cyari cyane. Ndetse niba baramubaza. Ubona abana namubaza se iyi cyangwa yari yariye cyane? Sinzi. Ndakibonye da. Wabona urebye wa murongo abakobwa bagira. Bajya uramupuri we urakabije ni muto. Ntago wacamo umwana. Niko. Onarone nabonye afite umupuri mwiza. Muto mubi. Ntabwo muzo umurongo. Afite umupuri mwiza ufite isuku. Umurongo bawugira he? Unuvuze umurongo nabisobanura. Umurongo bawugira he? Bose. Abakobwa bagira he imirongo? Ko mutabisubiramo se? Nabivuge uri kubivuga twategereje. Mubagere ijwi ry'umukobwa avuga ngo umurongo abakobwa bagira. Nabivuge. Umurongo bawugira he? Ngo kunda abantu se bati dore tonari kwandika ngo nikunda tonari kwandika umurongo w'umukara kunda. Abantu basinziraga ariko wazamura mani gift soja tukabanza twamukebura. Oya gift soja bamaze kumudira pamugo kari umutinda kandi mwerekana n'amafoto ye n'amavideo. So mureke mukureho abanza aruhuke ajye kwisinziriraho gatoya, sibyo? Bimeze ya deja ko kanya no cyabana. Odimba kubujije amatiko nawe. Nta matiko ngo ushobora ngo kubabonye umurongo ngo uri kunda w'umukara ukagira ngo baramubaza. Ntabwo uramurongo ntabwo ari kunda, wari hejuru yacyo.
Kuri nyine uri utangira munsi y'umukondo uzamuka nyine hepfo umanuka. nawe urawugira Ni abantu babyanditse muri komenti. nyine ndi kukubaza nawe urawugira Njyewe ndi umuge. Amaye nga nawe ni Yewe nari umuhungu mpinduka umukobwa. yo Nshitamani maze guhamagara ngo nkubwire ngo ureke kumusebya. inde uyo naje kurega ntabwo njya nyine Umupuriwe. wabubwiye nde abibwiye ngo ubibwire Agapuri keza ndiwe nta kibazo nagira. wewe wafite agapuri Ngo nawe wamushize hanze. uzi noneho hariho gasuku uzi ko hariho n'akadundi inyuma niba yaracimyeyo I don't know Gaho. Rashize. gukenera kamera niga Oya afite umupuri mwiza, afite umupuri mwiza kuba wajyanze. urabubonye vuga niba urabubonye Afite umupuri mwiza, ufite isuku, ni mwiza pe. Mananda kumvije. nawe uri mu bantu bashyigikiye se kuba mwamutaye hanze Nongewe ntabwo nshyigikiye ahubwo kuba byabaye bikajya hanze. Ibi bintu ni urucabana kajya kwiryamira. sijyo rata rucaba yamuryame biki iwanyu sizigeze saa saba Merveza uza yaryamo ziyagenda ntabwo yabishobora Merve Karame. yakuryama sasa rero nkwereka twe tugiye gutangira mu nkuru z'abakuru Merve ntabwo yaryama niba Merve yararyama sha waba umushyize ku ntabwo yansiga hano tugiye gutangira inkuru z'abakuru witwa nababwiye ngo umuntu bita Ishkevin yakinnye na wrong person. So uwitwa Ishkevin maginga ya ngaya ibintu bigiye kumubaho nawe ntakabizi papa baje baplayingire iyo cyangwa se icyo bita voice right now. urucabana Ibura ageze he ibura yavuze ko atakuzi oya kuba Ishkevin atanze nta kibazo kirimo ahubwo nuko bagiye kumenya mu kibazo ariko mani gasuku nabona boneka buri kunyitwara mu mutwe ngo ngiye nabishyize hanze n'ibyanyu nzabishyira hanze mwabikoranye wanjye geraho ntago ari ariko ndakuyamye ibura ndakuyamye bari kumbesera mani ngo ninjye nabishinga ngo ninjye twabikoranye mani ngo ninjye twacurikanye wafashe uriya mukobwa video ninde ninoza gaceze kariwe bari kuvuga ze yavuze ko umuntu wamufashe video amuzi kandi ngo ntabwo yamufashe ko aramuzi ariko mani no oya uwo muhungu wamufashe video naramuzi uwo nyine bafitanye ibibazo ni umuzi dore Mervere rwanoza rwa Museveni rwakora ngo yishi Kevin oya ni urufana rwe video ya Ishkevin yamaze kugera kuri YouTube ubu ngubu uramutse ugiye kuri Kasuku Media video yamaze kugeraho tayari ngira ngo murabizi ngewe ntabwo njya nkunda gutinda rwose uramushyinguye ako kanya bahise bamuheba video yamaze kugera kuri YouTube ya Kasuku Media TV nuko byaramwe ibintu ni bombas agasuku cyatongera bahita bamuheba deja ako kanya ngo ngiya yamano nawe ngiri hanze ugara umuja muri kwishakisha umutwe n'ikibuno ayiwe soja rabona gagariye reka nago yigezazo wamba bari ukazamura soja gasuku wamba bari ukazamura soja ndamugira amashyari gusa aravuze ngo aramuzi